Ni urunana. Ariko se Anye? Karame Chris. Ko iyo soda utayinywa ngo bazane indi? Yego Mana yanjye, ubu se nanywa soda zingahe koko, Chris? Ugomba kunywa ugashira inyota. Ahubwo ndagira ngo babe badushyirishijeho ka brochette mu gihe dutegereje ko ya nkoko twashyirishijeho iboneka. Ubwo se ni ngombwa, Chris? Oya, ni ukuri, reka dushaka akantu koroshye tuba dufata. Ahubwo mu gihe tugitegereje iyo nkoko, reka mbe nkubwira impamvu yatumye nifuza ko twahura imbona nkubone, kugira ngo rwose nkuvugishe. Nta kibazo, nguteze amatwi sha. Icya mbere ni uko mbanza kugushimira ko wanyumvise ukemera ko duhura. Uri umuntu mwiza cyane, ni ukuri. Yego. Mu by'ukuri Chris, rero hari amabaruwa nagiye nkwandikira mu rwego rwo kugusobanurira ikibazo uko cyari giteye, nanakubwira ko nicujije ibyabaye byose. Sha, nta n'ikimenyetso nabonye ko ayo mabaruwa waba warayabonye pe. Mu by'ukuri ayo mabarwa narayabonye. Ubwo rero nabonye nta baruwa n'imwe unsubije, nigira inama nti ahari uwasaba ko duhura imbona nkubone, kugira ngo rwose musobanurire ibyo bintu. Ndakumva. Ubwo rero nyine ni ukugira ngo ngusabe imbabazi ko hari amakuru y'uko nari mfite umwana nkaba ntarayakubwiye mu gihe twari dufite umushinga wo kurushinga. Ese unteze amatwi, Chris? Ni ukuri, nguteze amatwi. Nzi neza ko kuba ntari narakubwiye ayo makuru, ukaza kuyamenya atari njye uyakubwiye, byaguciye intege cyane. Yego. Ubwo rero uyu ni umwanya w'agaciro Imana yampaye ngo ngusabe imbabazi. Ni ukuri ngusabye imbabazi pe. Ni abantu bangiriye inama mbi yo guhisha ukuri. Chris, ndongeye ngusabye imbabazi, mbabarira. Ntabwo ndimo kugusaba imbabazi kugira ngo wenda twongere dusubire mu rukundo. Ni ukuri si yo mpamvu nifuje ko duhurira aha ngo ngusabe imbabazi pe. Njyewe ndashaka kukwisabira imbabazi. Ariko gusaba imbabazi ni intambwe nziza kandi igaragaza ubutwari shabanye. Yego, naho ubundi byo gusubirana ndabizi byo ko byarangiye, kuko nzi neza ko uri mu rukundo na Leya. Mbabarira wikwimyoza, Chris. Ubu icyo nsaba ni imbabazi gusa. Ikindi nsaba ni uko wenda kuva ubu twazajya tuvugana bisanzwe, nk'inshuti bisanzwe rwose, nk'abantu twigeze kumenyana. Urambabariye se, Chris?